Umugani wa Cacana. Cacana yari mu kuza, yaje intinyishi kwa Bacondo, arabahamagara, arababwira ati: "Yemwe bene urugo, ntimushaka kubaga nkabatiza intorezo n'umuhoro mukampa ikibaro?" Baramukubita aragenda. N'i Gatovu kwa Rukangamiheto rwa Rwogera ati: "Yemwe bene urugo, ntimushaka kubaga nkabatiza intorezo n'umuhoro mukampa ikibaro?" Baramukubita aragenda. Yambuka Akanyaru ajya kwa Cakara ati: "Yemwe bene urugo, ntimushaka kubaga nkabatiza intorezo n'umuhoro mukampa ikibaro?" Bati: "Inkoni ntuyizira." Arashogoshera n'i Bugesera ku rwobo rwa Bayanga, ahasanga urupfu ruragiye inka zarwo. Ati: "Yewe nyir'inka, ntushaka kubaga nkagutiza intorezo n'umuhoro ukampa ikibaro?" Urupfu ruti: "Ndabishaka." Cacana arababwira ati: "Nguriza inka yo kubaga." Urupfu ruti: "Ngiyo ndayikugurije." Cacana atwara inka y'urupfu Igitisi na Nyamagana. Igihe agiye kuyikubita intorezo, ahusha mu cyico, aboneza mu kuguru. Ahamagara umwana we ati: "Ngwino hano umfashe." Umwana araza. Cacana agiye gukubita intorezo, ayirimiriza umwana ku ijosi, aramuhirika, inka nayo igwaho. Inyama Cacana n'umugore we bazijyaho. Urupfu rubwira Cacana ruti: "Nyishyura inka yanjye, wa mugabo we." Icyo gihe inkono ikaba irahiye. Cacana ayikubita ku mutwe ati: "Enga nzagusigire urupfu." Aramanuka no mu Misizi ya Musumba, aratura, arakaraba ngo arye. Urupfu ruramubwira ruti: "Ujya kurya akanjye arabanza akanyishyura." Umuhungu muzima arahaguruka, arikorera, afumyamo. Ageze Igitwiko na Rukambura, arakaraba ngo arye. Urupfu ruti: "Bu." Cacana ati: "Pyo." Agutahirira irunda na Gihara, aracumbika. Ibyo kurya arabishyushya, arangije arakaraba ngo arye. Urupfu ruba rurahashinze ruti: "Nyishyura." Cacana arataraguriza, amanuka Gihara, yambuka uruzi, atera Bugaragara. Ageze mu mpinga, aratura, arakaraba ngo arye. Urupfu ruti: "Naharaye, banza unyishyure." Cacana amanuka Bugaragara, atera Shyorongi, yikubita mu iteme mu Gitabage cya Mbogo na Nyabuko, aterera Kirungu. Ageze mu mpinga ya Remera, aratura, arakaraba ngo arye. Urupfu ruti: "Ujya kurya akanjye arabanza akanyishyura." Cacana abwira urupfu ati: "Reka ngusige ikirari cyume." Amanuka Nyundo, yikubita mu Muyanza, azamuka Zoko. Ageze mu mpinga ya Zoko, aratura, arakaraba ngo arye. Urupfu ruti: "Ujya kurya akanjye arabanza akanyishyura." Komeza turuhanye. Cacana ati: "Ndacogoye." Aterurana n'urupfu, akirana narwo. Urupfu ruramuterura, rumucinya hasi. Cacana nawe araruterura no hasi ngo pi, maze rurakotana, rubura gica. Imana irahagoboka, izana inka ebyiri, iziha Cacana. Cacana azishyura urupfu, barakiranuka. Urupfu rubwira Cacana ruti: "Enda noneho nkugabire izi nka." Cacana arazakira. Urupfu ruti: "Mpa inka zanjye." Cacana ahungana na za nka, ariko yiruka ay'ubusa. Urupfu rumufata mpiri, rumugwa gitumo, ruramwica. Si njye wahera, hahera umugani wa Cacana n'urupfu. Murakoze inshuti za Rwanda 24. Kurikirana uyu mugani, ni umugani ushimishije. Nagira ngo niba aribwo bwa mbere ugifungura cyangwa se ukigera kuri iyi channel ya Rwanda 24, ukore subscribe ndetse uduhe na comment, utubwire umugani w'ubutaha tuzagucira kugira ngo dukomeze dukorane kandi tubagezeho ibibanezeza. Murakoze, mwari kumwe nanjye Mombasa.